Turashimimana abavandimwe turabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ashimwe cyane aho muherereye mu mpande enye z'isi. Yesu ashimwe. Ni umunezero mwinshi cyane twahuye n'ibitero bikomeye nk'uko bikunze kuza buri gihe, ariko umwami wacu Yesu akanesha. N'uyu munsi ubutumwa Satani yari arwanyije kugira ngo budatambuka, ariko yaratsinzwe mu izina rya Yesu Kristo. Niyo mpamvu dushima Imana mu buryo budasanzwe, kuko ubutumwa bugiye gutambuka, hunga udapfa. Byanze bikunze Satani yashaka atabishaka, byanze bikunze bugomba kunyuraho mu izina rya Yesu Kristo. Turagushima Mana nziza, Mana ishobora byose mu izina rya Yesu. Urakoze cyane kuguha umwanya mwiza ngiye kuduha kugira ngo ubutumwa bwawe bwongere kwamamara kugira mu mpera enye mu mpande enye z'isi. Turizera tudashidikanya na gato ko atari bubure n'umwe uyu munsi ari bucungurwe kubw'ubuntu bwawe. Urakoze Yesu, uhumekere umukozi wawe wageni uyu munsi kugira ngo atambutse ubutumwa. Ni mu izina rya Yesu dusenge, n'umuntu wese ukurikiye ubutumwa, ubuntu bwawe, urukundo rwawe, icyubahiro cyawe no kugira neza kwawe mwami, ndetse n'agakiza kawe bisohorere ubwoko bwawe uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo dusenze kandi twizeye. Amen. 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 Yego, turashima Imana cyane. Imana ihabwe icyubahiro buri gihe. Tuvuga ko ari ubuntu bw'Imana iyo tugiriye ubuntu kugira ngo tuze kuri ibi bikoresho umwami Yesu yabaye akidutije. Nge nitwa Patrick Kamanzi, ndashima Imana cyane muri uyu mwanya mwiza. Imana ihe umugisha umuvandimwe wanjye. Turi mu mpande zitandukanye z'isi ariko ubutumwa buravugwa, nta kizabuhagarika mu izina rya Yesu. Yewe waho tuvuganira, ndi muri Aziya, we ari muri Afurika, mu birometero ibihumbi, ariko ubutumwa bugomba kuvugwa mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ariko ushatse abantu babwira muri Asia, muri Aziya huri wahabwira muri India. Noneho ubutumwa byanze bikunze buzavugwa mu gihe cyose Imana ikidutije ibi bikoresho. Ni ukuri tugomba kubiprofita, Imana ihabwe icyubahiro cyinshi. Amen. So turashima Imana ko yabikoze tudatinze, kuko uko biri koza ari cyo umwuka ashaka kuganiriza ubwoko bw'Imana. Reka twakire umuvandimwe wacu Shyaka Edward. Nk'uko nabibabwiye, nge nitwa Patrick Kamanzi. Birashoboka ko ari ubwa mbere ukurikiye ubutumwa, nkaba nubatse mfite n'abana batatu. Haleluya. Reka nakire umuvandimwe wanjye, anatwibwire ndetse umwuka w'Imana mukoreshe kugira ngo ubutumwa bw'Imana uyu munsi utambuke. Amen, amen. Nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, bavandimwe bene data badukurikiye bumva ururimi bari mu mpande enye z'isi. Amazina yanjye nanone ni Shyaka Edward, umusore wagiriye ubuntu na Kristo. Uretse ko ubushize nabivuzeho gato n'umuvandimwe aravuga ati utaha tuzabivugaho mu buryo burambuyemo gake, ariko ubu ngubu natangiye urugendo rwo kuba umugabo wagiriye ubuntu na Kristo. Mu minsi mike nanjye nzaba nzamura intoki zanjye meze nk'umuvandimwe nambaye akuma hano kuri uru rutoki. Wenda abivuze mu magambo arambuye, ndatekereza ko abantu bashobora kwibaza ati urwo rugendo watangiye n'uruhe. Turabamenyesha ko umuvandimwe wacu Imana yamugiriye ubuntu, imuhumura amaso. Mama we niyo yakundaga ko ari impumyi, kubera ko ntiyarebaga ufeti. Mama we yifuzaga ko ku myaka yari agejejemo agomba guhumuka amaso akabona urubavu rwavuye mu rubavu, urubavu rw'iwe akarubona, ibintu bikagenda neza. Arangiza nkarwita izina. Yahise arwita izina. Ndavuga ni nkahumuka nkarubona nk'uko Adamu ahumutse izina. Exactly. Yes. Yarahumutse igitondo kimwe, ayo maso twabonaga igitondo kimwe yabengutse urubavu rwe. Hanyuma mu minsi ishize, mu kwezi gushize, yakoze intambwe ikomeye. Abandi babyita ngo gutera ivi, ariko we nta vi yayateye, kuko yari terereye umwami Yesu, ntagashobora kubiterera umuntu. Amen. Ariko yambitse impeta ya fiancée. Twebwe abakristo ntabwo tuvuga gutera ivi, tuvuga kwambika impeta ya fiancée. Yambitse ya fiancée. Mu yandi magambo, isi yose uyamenye ko Shyaka Edward afite fiancée. Hari icyo wabituganirizaho? Icyo nzi cyo, inshuti zawe ni nyinshi mu mpande zitandukanye kandi bakeneye kumenya neza
uko byifasha. Ababisengeye ni benshi, icyo nzi cyo. Nukuri mbere na mbere ndibuka mu buhamya bugufi uvuze ijambo utababisengeye ni benshi, cyagiye igihe nkora accident, igihe nkora impanuka ndi hagati yo kubaho no gupfa, ngo abantu benshi wariraga wese yariraga avuga ngo koko shyaka agiye akiri umusore wagiriwe ubuntu gusa. Ayo ariko njye kugenda kubaho ni Kristo no gupfa no ni gupfa inyungu. Ni inyungu. Amen. Rero nagenda ndi umusore icyangombwa nuko nagenda ndi umukristo, icyo Umukristo cyonyine umugeni. nkabona Amen. ubugingo buhoraho. So rero ariko nanone Kristo kuba yarandemye yishimiye yuko muri ibi bihe by'imperuka yamumufasha nkaba umugabo tugakorera Imana ndi umuntu wuzuye mfite urubavu rwanjye. Rero mu by'ukuri byo na icyo nabivugaho ni uko Kristo yabikoze hanyuma y'umubabaro mwinshi nari imaze gucamo wo kuba naringiye no gupfa, ariko Umwami Yesu ahangaruriye yampaye umufasha unkwiriye, Amen. yanyeretse uwo ngomba kuzabana nawe. Rero nk'uko wari ubivuze ku itariki 7 z'ukwezi gushize kwa gatandatu, nibwo nagize ne nakoze icyo gikorwa cyo gu cyo gufiansa, ntago ari ugutera ivi. Twebwe ngiye nkunda kubivuga ngo ivi ryanjye ryapfukamiye umwami, ntago ryapfukamira umuntu. So Amen. ariko mu by'ukuri nicyo gihe cyari kigeze kugira ngo nerekane uwo Imana yampuje nawe kugira ngo tuzabane, kandi turi no mu myiteguro y'ibikurikira. Mwese muzagenda mubimenya, muri inshuti zanjye aho muherereye mu bihugu bitandukanye by'isi, murabizi mwaransengeraga munanyishyuza. Buri muntu wese ujye umvugisha, nta kindi yabaga mvugisha no hambere uriya umugihe nataraboneka, akambwira atari ko ubite turagusengera, Imana izaguha umufasha mwiza kuko uri umusore ukunda Imana cyane, izaguha umugeni, umugore muzima. Rero ndagira ngo mara amatsiko, Kristo yampuje n'umukobwa ukunda umukunda umwubaha Yesu swite ati wanjye Yesu, iryo zina mvanze mbasetseho gato, umugeni wanjye tugihura umukobwa tukimenyana, iki itangazo rya mbere namuhaye, namubwiye yuko iryo zina ntazigera ndi mwita swite ati hari uwarifashe, mubwira yuko swite ati wanjye ari Yesu wenyine, ahubwo ndamubwira ubwo swite ati azabishima aduhe irindi zina, izina nkwita, nanjye mfite izina umwami Yesu yampaye mwita. So rero icyo gikorwa cyabaye mu kwezi gushize, kugira ngo n'ibindi bizakurikira nk'uko mubireba mu mafoto aho ngaho, ayo mafoto dore aho ngaho nari ndimo mwambika impeta, tugirana isezerano y'ukuba azambera umufasha mu minsi iri imbere bigiye gukurikira, kuko n'izindi prosesi zigiye gutangira. N'ayo mafoto yose uko mugenda muyareba aho ni kuri icyo gikorwa twari turimo, hari abavandimwe n'inshuti bakeya bari mu rugero, ariko ni ukuri Uwiteka yaratunejeje uwo munsi, byatumye ndushaho nk'uko mubireba nicaranye n'umugeni wanjye n'uzambera umugore nk'uko mubireba twicaranye. Mu by'ukuri byatumye ndushaho gutekereza umunsi twese tuzaba turi abageni ba Kristo turi mu ijuru, Amen. twageze mu ijuru turi mu bukwe bw'umwana w'intama w'Imana twicaranye Amen. n'uwadutunguye. Amen. Rero murabibona ko byagenze neza, dore aho hose uko mureba abantu bari baje kudushyigikira, abavandimwe inshuti turi kumwe, aho nguwo muramubona nawe ni uwo nguwo Imana yantoranyirije. Abantu benshi bamaze igihe bambwira ngo ubu se ntimuzabyara abana b'abazungu koko, umuzungu iyo ashatse umuzungukazi babyara umuzungu nyine, nta kundi ni ugushima Imana. So ngibyo abandi bakambwira bati muzabyara abana beza kubw'imbabazi z'Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Ikiruta byose ni uko twese turi abana b'Imana. Nubwo no muri ibyo birori twaganiriye ijambo ry'Imana, rwose dufite umunezero w'umwuka wera. Rero bene data aho muri mu mpande enye z'isi mwasengeraga ko mbona umugeni, ariko uyu munsi noneho murabibonye ko umugeni yabonetse. Imana ibaha umugisha, umwami Yesu abamera umugisha, ngira ngo byose mubibonye muri ayo mafoto nk'uko ari. Rero uyu munsi shyaka utangire ushime Imana kubwa shyaka wasengeye, kugira ngo Imana imuhuze n'uwo bazabana, yarabonetse. Amen. Ubahubwe igikurikira musengere ibiri imbere ibikurikira, ubwo muzumva mbatumira mwese, kandi ndabatumiye mbamenyesheje yuko umugeni ari, ubwo igihe gikwiriye nzabamenyesha n'ubukwe n'ibindi n'indi myiteguro ihari. Ya mwami Yesu abamera umugisha, murakoze cyane. Imana ihabwe icyubahiro cyinshi cyane mu minsi Amen. iri imbere, uzaba uri umugabo wagiriwe ubuntu na Kristo. Ya
Amen. Mani habita. umugabo cyane ubu natangiye no kubyitoza ndimo ndabyumva hari naho ngenda mu nzira nkumva ndi umugabo Amen. ariko igihe nikigera noneho nzaba umugabo wagira ubuntu na Kristo ubu ndi umusore Amen. wagira ubuntu ari kuri mutera intambwe yo kuwuvamo Urugendo. Amen. Umwami Yesu ahabwa icyubahiro. So Amen. tudatinze ubwo andi makuru bazagenda bayamenya, ibihe nibigera byo kubatumira. Ni ukuri Cyane. uzabatumira, twese uzadutumira, kuko twebwe Amen. turitumiye, twebwe ni ubwacu Mwebwe ntabwo ari dutumirwa, ukubatumira, ahubwo twebwe ibintu ni tuzatumirwa. ibyanyu. Twebwe Ni tuzatumirwa. mwe Amen. mutatumiye. Imana ihabwe icyubahiro cyinshi. Njya nibuka cya gihe turi Yego. kumwe i Kigali, umbwira uti ariko noneho nicyo gihe nyuma y'impanuka, mbere Yego. y'impanuka wabimbwiyeho gake cya gihe mbere igihe twajyaga Yego, tubonana, yego. noneho nyuma y'impanuka uravuga uti ariko brother wanjye gira kubigenza. Ariko ndashima Kristo yuko igihe Amen. yari yaragennye yari akizi, urabona yuko urugendo rutangiye neza. Amen. Imana ihabwe Amen. icyubahiro cyinshi cyane. Amen. Okay, tudatinze, reka duhe umwanya nyiri ijambo kugira ngo abashe kugukoresha icyo yageneye Amen. ubwoko bw'Imana kibagereho mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mana ya Abrahamu na Isaka na Israeli, tugushimiye ibyo ukoze, tugushimiye ubuhamya bwiza butambutse, kandi tugushimiye n'uyu mwanya. Kristo mwiza, icyo nongeye gusengera, umuvandimwe yari yagusenze. Ariko nanone, uko tubonye ibyiza biri mu kwitegura ubukwe, reka ariko turushaho no kuba mu mitima yacu tubona ibyiza byo kwitegura kuzabana nawe mu bwami bwawe. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ijambo ryari rusheho kudutunganya nk'abageni bashyitse, kugira ngo tuzataramane nawe mu gitaramo cy'abera, sweetheart. Tuzakubona amaso ku yandi, hanyuma y'iyi miruho, hanyuma y'isi, hanyuma y'umubabaro, tuzataramana nawe mu gitaramo cy'abera, sweetheart wacu Yesu. Mu izina rya Kristo Yesu dusenga twizeye. Amen, amen, amen. Ya, nongeye kubasuhuza nanone. Shyaka umusore wagira ubuntu na Kristo ari kuri mutera intambwe yo kuva mu busore. Rero ntatinze mu by'ukuri, umuvandimwe nijoro hari ibintu twaganiriyeho kuri Gogo Meet, uretse ko ari naryo jambo ryari rimaze iminsi kuva kuwa kabiri ushize, iyi kuwa gatatu ushize, iyo ikiganiro kimwe nyishoze mfata igihe cyo kwinginga Imana nyibaza ikizakurikira. Ni ubuhe butumwa nazabwira abantu bwazagira umumaro ku wundi wa gatatu ukurikira. Noneho icyantangaje ni uko umuvandimwe wanjye yabibabwiye nk'uko ari mu Buhinde, ni uko yatuganiriye ibihe byari ahantu n'ibintu n'ukuntu Imana yagiye yimurwa n'iki. Noneho na sisitemu yabo bubatse yo gusenga ibigirwamana bihura n'ibintu nari buganire uyu munsi. Uyu munsi wa none ndi buvuge ibintu twese tuzi cyangwa se isi irimo iganamo, ibyo bita The New World Order, amahame n'amabwiriza ya The New World Order n'intego yaho. Nshuti yanjye, uyu munsi wa none, isi ya none, nijoro umuvandimwe araho yavuze neza, aravuga ngo ni igihe cyo barimo kubaka system kugira ngo buri wese azapfukamire iyo system. Niko bimeze. Uyu munsi ni nabyo nje kukubwira, ni nabyo maze igihe numva byuzuye umutima wanjye. Noneho hari n'ubutumwa bumaze igihe ku mutima wanjye bwo kubwira abantu ngo dukwiriye kwambara imbaraga muri Kristo Yesu zo kwihanganira imibabaro, kuko hanyuma y'imibabaro hari ubugingo buhoraho. Rero impamvu maze igihe mbibabwira ni ukubera yuko imibabaro turi imbere, izo sisitimu zose utazemera kujyana nazo azababara, ariko hanyuma y'umubabaro tuzabona ubugingo buhoraho. Yo, The New World Order. Rero iyo system ya The New World Order muri Bibiliya ndayigereranya n'ijambo umunara Babeli. Umunara w'i Babeli mwese murawuzi. Tugiye gusoma mbere na mbere, mbere yuko nsobanura byinshi. Murebe umunara w'i Babeli kandi murebe na The New World Order barimo bubaka, niwo wa munara w'i Babeli wo ku gihe cya Nimurodi. Uyu munsi wa none rero niwo munara w'i Babeli barimo bubaka, bahuza bakora ikintu kimwe kugira ngo bazamuke bo ngo babe nk'Imana. Muvandimwe yagiye abivugaho kenshi, natwe twese twagiye tubisobanura kenshi, kugira ngo bo babe nk'Imana y'umuntu n'ikintu cyose kiri mu isi, nk'uko n'ab'i Babeli bubakaga bavuga ngo reka twubake umunara muremure ugere mu ijuru ngo tugire gute. Reka dusome mu itangiriro, ntabwo ndi busome ibyanditswe byinshi uyu munsi bene da. Itangiriro ibice 11, ibice 11 guhera ku murongo waho wa mbere ndasoma.
Imana inyuranya indimi z'abantu. Isi yose yari ifite ururimi rumwe n'amagambo amwe. Bagenda berekeye iburasirazuba, babona ikibaya kiri mu gihugu cy'Ishinari, barahatura. Barabwirana bati, mureke tubumbe amatafari tuyotse cyane, kandi tuyotse cyane, kandi bagiraga amatafari mu cyimbo cy'amabuye, bakayafatanisha ibumba mu cyimbo cy'ibyondo. Baravuga bati, mureke twiyubakire umudugudu n'inzu y'amatafari ndende izagere ku ijuru, kugira ngo twibonere izina rimenyekana, twe gutatanira gukwira mu isi yose. Uwiteka amanurwa no kureba umudugudu n'inzu ndende abana b'abantu bubatse. Uwiteka aravuga ati, dore abantu, dore aba ni ubwoko bumwe n'ururimi rumwe. Ibyo ni byo, ni ubwoko bumwe n'ururimi rumwe. Ibyo ni byo babanje gukora, none nta kizabananira gukora bagishatse. Reka tumanuke tuhahindurire ururimi rwabo, rubemo nyinshi zinyuranye be kumvana. Uwiteka batataniriza gukwira isi yose, barorera kubaka wa mudugudu. Nicyo cyatumye witwa Babeli, kuko ariyo Uwiteka yahinduriye ururimi rwabo mu isi bose, ukavamo nyinshi zinyuranye, kandi ariyo yabakuriyeyo akabatataniriza gukwira mu isi yose. Nshutiza, ubushize twaganiriye kuri ku Isodomu ni Gomora, tuvuga ibibi byari biri. Uyu munsi turebye noneho aho izi ndimi, Ikinyarwanda, Icyongereza, Igifaransa, French, Igihinde n'Igihindu n'izindi ndimi nyinshi zitandukanye, aho zavuye ku gihe cyo bari abantu ngo bari bahuje ururimi rumwe, ari ubwoko bumwe, bajya mu kibaya cyo bitaga Ishinari, babonye ubwiza bwacyo baravuga batoya, mureke twiyubakire umudugudu, inzu ndende igere hejuru mu ijuru, twe gutatanira mu isi, tubone izina rikomeye. Mu yandi magambo, twibere Imana, dukore ibyacu dushaka, turi ahantu hamwe, dukora imigambi yacu ariyo dusoza. Uyu munsi wa none rero nje kukwereka The New World Order barimo bubaka, aho ihuriye na Babeli. The New World Order cyangwa se amabwiriza y'isi nshya, ni ukuvuga ngo barashaka gukora isi ifite amabwiriza yabo nk'abantu, ese na Satani. Ni ukuvuga ngo ibi ngibi ni umugambi wa Satani ubiri inyuma, kubera yuko Imana ijya kuturema yaturemeye kugira ngo, urumva none igihe cyaranashyitse, ihindura indimi, yaturemeye kugira ngo dutatane, tugire indimi zitandukanye, buri wese akore nk'uko Imana imushakaho. Ariko noneho bo barashaka kubaka ikintu kimwe isi yose bayifite mu maboko, nk'uko n'abariya bangaga gutatanira hirya no hino. Ni nako n'uyu munsi intego ya The New World Order ni uguhuza isi bakayigira isi imwe, babiyise The One World, isi imwe. Noneho impamvu The New World Order barimo bagenda bashaka kwiyubakira sisitemu zabo, icya mbere barimo barubaka sisitemu y'ikoranabuhanga igomba guhuza buri muntu wese, nk'uko umuvandimwe yababwiye ngo ari muri Asia, ari mu Buhinde muri aka kanya aho tuvuganira, ari muri India. Ariko uri muri India, uri Uganda, uri mu Rwanda, uri muri Afrika, Amerika, Aziya, Uburayi, hose mukazaba muri ikintu kimwe, muyoborwa n'ikoranabuhanga. Iyo niyo ntego yabo ya mbere, mutekereza kimwe, mutekereza ibivuye kuki ku ikoranabuhanga. Ibyo bo bashatse yuko bakontrolinga muri mwe, bakaba ari byo bashyira mu isi yose. Ni ukuvuga ngo ni nk'uko umuntu afata telefoni, iyo ufite telefoni n'undi akayifata, ushobora kugira ibyo umwohereza biciye kuri telefoni agahita abibona, n'undi ushobora kubyohereza abantu 10 bari mu bihugu bitandukanye, bose bya bindi boherereje bikabagereraho kimwe biciye mu ikoranabuhanga. None niko bashaka kubaka iryo koranabuhanga bakaryubakira mu mwana w'umuntu. Ngira ngo umuvandimwe hano hari igihe yigeze gushyiraho umugabo wo bita Yuvali Noah Harari w'umwisirayeli, ariko ukora muri WEF, umunyamabanga mukuru, niba ari umujyanama mukuru. Umujyanama mukuru. Umujyanama mukuru wa Klaus Schwab wa WEF, World Economic Forum. Uwe ubwe yivugira
ngira ngo umuvandimwe yigeze kubishyiraho hano yivugira avuga ngo uyu munsi tumaze kugera ku ntego ya mirongo ingahe ku ijana yo kuba twahakinga umwana w'umuntu ikiremwa muntu kugihakinga ni ukukinjirira bakamenya imitekerereze y'umuntu n'ibiri mu bugingo bwe bitewe n'iki nuko bagiye bahuza abantu n'ikoranabuhanga kugira ngo babashe gusoma imitekerereze yawe n'ibindi byose kandi nanone ku buryo hari urwego bazageraho iyo the new world order barimo bubaka umuntu wese akaba atekereza ibyo bo bohereje biciye mu ikoranabuhanga uzaba yemeye kwiyunga n'iryo koranabuhanga iyo ni intego yabo urumva ko bashaka kubaka ikintu kimwe kugira ngo abantu b'isi yose babashyiremo imitekerereze yabo bo ubwabo bashaka babakoreshe bo ubwabo nk'uko bashaka ngira ngo muzi ibi system imaze guhanga cyane byo bita AI artificial intelligence uburyo buri kintu cyose kuri ubu ibintu byose byinshi birimo birakorwa na artificial intelligence ubwenge burekare ubwenge buhimbano kuko ntago ari nacyo intelligence ubwenge buva ku mana ni nacyo intelligence mu cyongereza niko bwitwa ariko ubwenge bwakozwe n'abantu cyangwa n'abandi n'ibyo byose barimo bagenda bashakisha ni artificial intelligence buri kintu cyose ubu imodoka nyinshi zabazigize artificial intelligence zifite artificial intelligence hari mushuti wanjye uri muri Canada ni ujye ukunda kunsetsa ati hano imodoka ijya inganirira ati nakwinjiramo naba ntarambara umukandara cyangwa seat belt ikanga kwaka ikambwira ngo ntago ntago nkura mpaka wambaye umukandara arongera n'abandi benshi murabizi fridge ikagera kwishyuza ngo ariko noneho ngo utinze kunshyiramo ibintu ngo genda ujye kugura ibyo ushyiramo izo ni artificial intelligence ni ibintu baba barasetinze none n'umuntu barashaka kumuisetinga bakamuza n'ibyo byose n'iryo koranabuhanga bakamushyiramo artificial intelligence we atagikora ibyo ashaka ahubwo akora ibyabo by'ubwenge buhimbano nshuti yanjye iyo ni the new world order ni ukuvuga iki rero icyo gihe bazaba bafite uburenganzira bwo kuba bagukuramo imitekerereze n'imyumvire y'ubumana kuko kugeza uyu munsi ntabyo bashaka urabona ukuntu barimo bagenda bapromotinga ikizira kubera iki ibyo byose barimo barabikora the new world order bahuza isi umva hazaba harimo isi yose iyoborwa na tekinoloji ibyo nabivuze icya kabiri harimo idini rimwe one world religion idini rigendera ku mahame n'amabwiriza atari ayo kubaha imana atari ayo ijambo ry'imana ahubwo rigendera ku mahame n'amabwiriza ya satani n'abana b'abantu cyangwa se antikristo icya gatatu wabonye tekinoloji icya kabiri ni idini rimwe icya gatatu one world government leta imwe y'isi yose twagiye tubivuga iyo leta imwe y'isi yose ikazaba iri munsi ya antikristo mwumva uzakora mu gihe cy'imyaka itatu n'igice bibiliya iyo usomye muri Danieli watwereka yuko ari iminsi itatu n'igice iminsi itatu n'igice niyo uyishyize mu burebure bwayo ni imyaka itatu n'igice nshuti yanjye rero izi sisitemu da new world order barimo bubaka ni wa munara w'i Babeli wo kugira ngo bahuze ibintu byose babishyire mu kintu kimwe babikontorore uko bo bashaka babikore bigire nk'imana kuri buri kimwe nshuti yanjye uwo ni umunara w'i Babeli barimo bagenda bahuza rero hariya twabonye yuko umunara w'i Babeli ku gihe cya Nimurodi uwiteka amaze kureba ibyo bakora we yamanuwe no kugira gute no gutatanya indimi zabo kuri ubu rero Kristo ntago azaza avuge ngo reka mbabuze kubikora oya ahubwo kuri ubu azamanurwa no gutwara itorero rye hagati muri uko kuba bubaka noneho ndagira ngo nsobanure aka kantu benshi bajya bakunda kuvuga ngo antikristo azahishurwa itorero ryaragiye oya kubera iki n'umunara w'i Babeli umwami ajya gutatanya indimi zabo ntago yazitatanyije bataratangira kubaka bari baratangiye foundation yarashyizweho n'ibindi bazamuka imana imaze kureba iravuga itoke noneho reka manuke ntatange ni ukuvuga iki rero n'ibi ngibi kristo azaza bamaze system zaba barazitangiye zikora ariko uwanze kwiyunga nazo wenyine niwe uzaba usigaranye ururimi rw'ijuru kuko aba bantu kubihuza ni ukugira ngo bo bakore ibihabanye n'ubushake bw'imana babashe
kugushyiramo iyo mitekerereze muri izo AI zabo, babashe kuzishyiramo, utangire kumva ubutinganyi ntacyo butwaye, utangire kumva ubusambanyi ntacyo butwaye, utangire kumva abortion ntacyo bitwaye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, utangire kumva mbese ubi inyamaswa muntu bitewe n'imyumvire n'imitekerereze yabo basetinze muri iryo koranabuhanga ryabo. Niyo mpamvu reba barimo bihutisha ibintu, kandi ibintu birimo birihuta nshuti zanjye. Niyo mpamvu reba ku isi yose uwo munara w'i Babeli wo kuba bubatse ikintu kimwe bakareka gutatana. Niyo mpamvu reba bashaka gushyiraho ifaranga rimwe ry'isi kugira ngo buri gihugu cye kugira uburenganzira bwo gukoresha amafaranga yacyo cyangwa isene zacyo nk'uko zigishaka. Aha, niyo mpamvu reba bashaka gushyiraho umwirondoro umwe w'isi yose. Mu gihe njyewe nari Umunyarwanda, ese wowe wari Umunyamerika, ese wowe wari umuki, mwese mwitwe umuntu umwe, nta kuvuga ngo uyu n'uyu n'uyu, mwese mufite indangamuntu imwe y'ikoranabuhanga, muri ikintu kimwe, wemerewe kujya aho ushaka hose kuko muri muri control imwe. Nshuti yanjye, hunga udapfa, hunga utarimbuka. Iyi ndangamuntu y'ikoranabuhanga niyo muzi w'itangiriro rya byose, kuko nibamara guhuza uwo mwirondoro, impamvu ni iyi, nuko ari irangamuntu izakora ku isi yose. Nibamara kuba successful, twagiye tubivuga kenshi, ku irangamuntu y'ikoranabuhanga izaza ikubiyemo na digital currency cyangwa se ifaranga rimwe CBDC, Central Bank Digital Currency, CBDC, ifaranga ry'ikoranabuhanga tuzaba duhuriyeho twese. Nta manyarwanda kiriho, nta mafaranga kiriho, nta mashiringi, twebwe dukoresha amashiringi Uganda, nta madorari ahari, sinzi aho uri ayo mukoresha, nta euro zikiriho kuvuga ngo aya ni amayero, aya ni amapaundi, mwese ari ifaranga ritagaragara ry'ikoranabuhanga. Nshuti yanjye, uwo ni umunara wa Babeli barimo bubaka kugira ngo imyumvire y'abantu n'imikorere n'imitekerereze n'imibereho ibiri mu kintu kimwe. Hunga udapfa, hunga utarimbuka, niwiyunga n'izo sisitemu zose uko zirimo ziza, uzamenye yuko uteye Kristo umugongo, nawe wiyunze kububaka umunara wa Babeli. Kandi gutatanya ibyo byose bazabikora, ariko Kristo nanone twebwe niwe azaduhera imbaraga. Danieli yabisobanuye neza, aravuga ngo abazi Imana yabo, yavugaga muri iki gihe cy'imperuka duhagazemo, ngo bazakomera bakore iby'ubutwari. Uyu munsi nicyo gihe cyo kugira ngo usenge wegere Imana, ugendane na Kristo kuruta uko wagendanye nawe, umwizere kuruta uko wamwizeye, ukore ibyo gukiranuka kuruta uko wabikoze, wanga icyaha n'igisa nacyo, wirinde kwivanga n'abo bose barimo bashaka kugira ngo babumbire isi yose hamwe, bubake wa munara wa Babeli. Kuko hanyuma yaho yo kuba batangiye kubaka baratangiye, hanyuma yaho ikizakurikira Kristo araza vuba, azamanurwa no guhagarara mu gicu kugira ngo twese abamwizeye bagakora ibyo butwari muri icyo gihe kigoye tugire gute tumusanganire. Uyu munsi bari hafi kuzashyiraho itegeko ryo gupfukama, gupfukamira sisitemu zose, izo sisitemu barimo bubaka, nk'uko ku gihe cya Nebukadinezari, Shadraka, Meshaki na Abedenego, isi yose bayiteranyirije hamwe. N'uyu munsi barashaka kuyiteranyiriza hamwe ku bwa tekinoloji zabo biremeye kugira ngo muyumve. Icyo gihe bayiteranyirije hamwe, ariko havamo abasore batatu banga kugira gute gukora ibyo bashaka. Natwe tutitaye ku mibabaro, ndakwinginze kugira ngo ubanze uhagarare mu ijambo riri mu Baroma 2:18, umurongo wa 18 rivuga ngo ngo imibabaro y'iki gihe ntabwo ikwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Ngo menye neza yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Reka nkubwire, izo sisitemu zose ari nta guhaha, ari nta kugura cyangwa kugurisha, nta kwiga, yewe nta kintu cyose, nta sisitemu, nta savisi n'imwe wemerewe gukora muri iyi si, kubera yuko utiyunze na sisitemu zabo. Nta gusenga utagendeye ku mahame n'amabwiriza yabo y'idini rimwe ritemera Kristo nk'umwami n'umukiza, ahubwo idini rishyigikira ibizira ryose. Icyo gihe wowe ni wanga zicwa
ushobora kuzafungirwa amazi, ntugure ntugurishe, ntiwige ntugire gute, ntugire ikintu cyose uburenganzira wemererwa mu isi. Ariko nje kukumara ubwo wamubwira ngo aho ngaho nutangira uyu munsi ugasaba imbaraga z'igihe kizaza, niho na Kristo azatwambikira imbaraga tugakora iby'ubutwari, ibyo Danyeli yavuze mu gihe cye. Aravuze ngo abazi Imana yabo bazakomera bakore iby'ubutwari, natwe twiteguye, ngiyewe ndimo ndawominga cyangwa nditegura gukoreshwa iby'ubutwari, kuko mu gihe gikomeye hose niko Imana, mu gihe gikomeye kitoroshye niko Imana yagiye ikoresha bake biyemeje kugumana nayo, niko yagiye bakoresha iby'ubutwari. Aha, nanone hanyuma y'icyo y'ibyo byose, iryo jambo ngo menye neza yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurwa. Icya mbere ndajya nkubwira ngo muri iyo mibabaro yose uzamenye yuko iyo mibabaro ntago nta na gatonyanga ifite ku munezero tuzahabwa nyuma y'ubuzima. Bizagufasha gutsinda Satani na Antikristo n'imigambi y'abamukororera n'abamukurikiye bose. Ndabakunda cyane. Hunga udapfa. Icya mbere, va mu cyaha n'igisa nabyo. Icya kabiri, hunga sisitemu zose zirimo ziganisha isi kuri ibyo ngibyo, kugira ngo ubu kontororwa n'umwana w'umuntu. Ndetse hejuru y'izo sisitemu zose ni sisitemu zirimo zitegurira Antikristo kugira ngo ayobore isi, ategeke isi. Nshuti yanjye, tekinoloji, umuntu ayoborwa na tekinoloji, irimo irangamuntu y'ikoranabuhanga, irimo ifaranga ry'ikoranabuhanga. Kugira ngo utagura cyangwa ngo ugurishe utari muri iyo sisitemu, itari mu kiganza cyangwa mu ruhanga. Icya kabiri, idini rimwe ritavuga Kristo nk'umwami n'umukiza, ritahakana icyaha, ahubwo ryiyerekana ko buri wese afite uburenganzira bwo kuramya Imana kandi akora ibyo ashaka. Ariko iyo Mana bakuyeho izina rya Yesu, barahuje mwese kugira ngo utabangamira undi usenga ibindi. Aha, icya gatatu, isi imwe ifite leta imwe iyoborwa na Antikristo uzaba uyiri hejuru, abandi ari nka ba gavana nagiye mbivuga kenshi. Murakoze cyane. Va mu cyaha n'igisa nabyo. Irinde kwijyana n'ibigenda byose, shaka Kristo bigishoboka kwabona, ambara imbaraga z'umwuka wera, kugira ngo mu gihe kiri imbere muri iyo mibabaro tuzatumbire turebe mu ijuru, hanyuma tumenye yuko iyo mibabaro tuzaducamo y'akanya gato. Shadraka, Meshaki na Abedenego barebaga yuko umubabaro wo mu muriro utagereranywa n'ubwiza bari bubone hanyuma yo kuba bapfuye bishwe n'uwo muriro wo kwanga kwihakana Imana. Natwe iyo mibabaro tuzacamo nta izabigereranya ihuriye n'ubwiza tuzahabwa. Ndabakunda cyane. Niba uhisemo gukizwa ukava mu cyaha n'igisa nacyo kugira ngo uhabwe imbaraga kandi uhishurirwe ibihe duhagazemo, kugira ngo ubashe gutsinda Babeli ya none ariyo the new world order, subiramo aya magambo, vuga ngo Mwami Yesu, ndakwizeye, nizeye ko waje mu isi ugapfa ukazuka ku bwanjye. Uyu munsi wa none amazina yanjye uyandukure mu gitabo cyo kurimbuka, uyandike mu gitabo cy'ubugingo. Njyewe runaka uvuga izina ryawe. Uyu munsi natuje akanwa kanjye kandi nijeje umutima wanjye Yesu Kristo ko wapfuye ukazuka ku bwanjye. Satani n'ibye byose ndamwihakanye, ndi uwawe none n'iteka ryose. Unyuzuze imbaraga z'umwuka wera, undinde icyaha n'igisa nacyo, unkoreshe icyo ushaka. Ubwo uzaza gutwara itorero, ntuzasige, tuzibanira iteka ryose. Amen. Urakijijwe n'inshuti yanjye. Hunga udapfa, hunga utarimbuka. Murakoze cyane. Amen, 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 amen. Yesu aguha umugisha mwinshi cyane, buraza wanjye, kandi ni ukuri ubutumwa ndahamya ndashidikanya ko bukora ku mitima ya benshi. Igihe cyo guhunga ni igihe cyo gucunguza uburyo umwete, kuko iminsi turimo kubibona neza cyane ko ari mibi. Hari abadashaka kumva ibi, ariko hari n'abashaka kubyumva. Umwana w'ubugingo wese wanditswe mu gitabo cy'ubugingo, isi tarare arabishaka. Yeah. Arabishaka kubyumva. Dukomere dushikame cyane, ahasigaye Umwami Yesu akomeza tugirire neza twese. Amen. Amen. Reka tugusabe usenge usoza, ahasigaye naho gutaha, wa gatatu gutaha, Imana nidushoboza tuzongera guhurira kuri uyu murongo. Imana iwa umugisha. Amen, amen. Mbere na mbere reka ngumbahe nimero yanjye, namba yanjye ya WhatsApp. Wafite igitekerezo cyangwa icyifuzo cyangwa si inama ushaka, yandike guteranya 255
gatatu gatatu kane umunani gatatu rimwe kabiri guteranya magana abiri na mirongo itanu na gatandatu karindwi gatanu gatatu gatatu kane umunani gatatu rimwe kabiri Imana ya Aburahamu na Isaka na Isirayeli Yesu Kristo sweetheart inari y'umuryango wa Yuda dore ibimenyetso watubwiye kera bitaraba uyu munsi tubihagazemo birimo birasohora umunsi ku wundi ndetse birihuta cyane bitugaragariza kugaruka kwawe kuko ibyo wabitubwiye utubwira yuko utazaza bitabanje kubaho mwami none dore twabihagazemo mwami wanjye Yesu rero uko byihuta cyane ariko natwe twihutisha mu kukwegera no kugushaka nsengeye buri wese wumva uru rurimi aho ari mu mpande enye z'isi kugira ngo Kristo mwiza uko isi yiruka igana ku iherezo ryayo ese uko isi yiruka igana kugira ngo ugaruke gutwara abera bawe mwami ariko utwuzuza imbaraga z'umwuka wera utwuzuza inzara n'inyota yo gukora ibyo gukiranuka no kuba maso Yesu Kristo kugira ngo umunsi uzagaruka tuzataramane nawe mu gitaramo cy'abera mwuka wera mwami Yesu turakwinginze ngo uyu munsi wa none ugenderera buri wese wumvise ubu butumwa ugiraho umukura nawe umushyitsi kandi n'abazabumva nabo bibabere bityo ubwo uzagaruka tuzataramane nawe mu gitaramo cy'abera uduhe imbaraga z'umwuka wera kugira ngo tubashe kwihanganira imibabaro n'ibigeragezo by'iyi si ariko tutagutera umugongo ahubwo turusheho kuguhamya nk'uko abatubanjirije babigenje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti Amen. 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 Yes, about Mutisha. Bye bye. Bye bye. Kwizoro irakuze naje vuba nyoro mugeni naje vuba.